Uturebere kuri GPS ntidusimbuke umupaka. Oya, we ntutujyane kure. Ntutujyane kure, ntacyo ni ugutembera, wowe tugeze ahatakubera ingorane. Come to me. Iyo nitegereje neza nkareba urukundo ngukunda, iyo nitegereje neza nkareba urukundo dukundana, ntekereza urugendo rurerure twageze kuva mu buto bwacu twakomeje gukundana. Ariko urukundo ntirworoshye, iyo ni lelele rugukuriye umwuka, rukagutanya na biyo, rukaguhuza na nzizi. Ariko urukundo ntirworoshye, iyo ni lelelele. Nanone twongere tubashimire, inshuti zacu z'akadasohoka. Murabona ko ari byiza gusa gusa no ku Mwana TV. Ndabizi ko muri buze kumererwa neza cyane. Ni wa musitari wanyu, umusore mwiza Rutebeza Bigembe, rugero rw'ingabo nziza, rutinywa rw'imirindi nk'ingabo z'Inkotanyi, icyogere mu nkuba, bamwita Nzinzi wa Nzigiye. Mwaramukunze hano mu Rwanda ku bitangazamakuru bitandukanye. Uyu munsi rero tugize gutya tumugwa gitumo yibereye ku mazi, umusaza Nzinzi wa Nzigiye. Ndakumva nkakwikiriza, nkumburwa y'ikirenga. Umeze neza cyane. Ndacyariho. Ndabona wagaramye, uguwe neza. Ndahari. Kabisa. Rwa mirindi, urabona ko rwose Yego. ndimo ndashisha numva. Ukuri kugosoye. Ntabwo nari nzi ko ujya unyaruka ukavuga uti: "Abana, reka ikirere cy'iwacu nongere nkigeremo, ndebe ibyiza by'iwacu." Oya, ntabwo naririmba u Rwanda kandi rugari, nageze hirya yo mu nkiko zaho hose ngo ndebe mu byiza bitatse u Rwanda. Yego. Ubwo se naririmba iki? Ubu nahigerera, nageze ku mazi magari. Wageze ku mazi magari. Uri kumva bimeze bite? Aha nageze mu Kivu kivumbitse ubukungu. Urwo ruvugiro nyabuna rumwegereze ngo Ntabwo ari cya kindi cyishe umuntu bajya bavuga. Iki ni Ikivu rwose kivumbitse ubukungu. Kandi mu muco w'u Rwanda ibyiza tugomba kubirata, n'ibibi tukabinenga. N'ibibi tukabinenga. Abantu badasura u Rwanda ngo batembere koko, mbega mbega mbega. Baraho. Come and see. Yes, Nzizi, bivuze iki gufata urugendo rurerure, ibirometero bitari bike, ukavuga uti: "Reka nsohoke muri kapitali njye no mu nkengero, ariko ku mazi magari y'u Rwanda"? Bivuze iki kuri Nzinzi nk'umuhanzi? Urakoze cyane. Ikintu bivuze ni ugukunda u Rwanda. Kurukunda kandi ni ukurumenya. Noneho nk'umuhanzi uba ugomba kugira icyo ubwira Abanyarwanda. Inkuru mbariranira tuba aha nakigezemo rero. Akigezeho. Nakigezemo Ikivu rwose. Wow. Waje gutaramira Abanyarwanda rero, cyane cyane muri ya misango y'ubukwe. Ahari nshobora kuba ntahushije intego. Oya, ntabwo uhushije intego. Naje gutaramira rwose abageni. Ariko ndavuze nti: "Reka ubwo bakirimo kwiryagagura nabo birira amafoto, nanjye reka ntambagire cya Kivu." Nuko kundu kandi nyakigezemo. Ariko se kandi wowe uteye uvahe? Oya, nanjye iyo maze kumenya ko wageze ino, sinjya ntinza aho. Rero nanjye namenye ko wageze ino, ndavuga nti: "Reka nanjye manukane indora kure nze tuganire." Cyangwa uri mwene wawe na Gatera? Oya, sinteye nturuka ahandi. Ndi uwino nk'ibisanzwe. Ntiwumva? Hanyuma Mbori rero mbori. reka tugira ngo utubwire gatoya, Mwana TV, barakuzi ku bitangazamakuru bitandukanye, ariko hashize n'igihe tutaganira. Mu ncamake tubwire ibyo uhugiyemo. Urakoze cyane. Ni kwa kundi, ni kwa muri ya mvugo y'abubu ngo ni ugutwika. Ariko njye sinya ntwika amanuka. Njye ntwika nizamukira. Urabona ko nazamutse, nageze mu majyaruguru. Aha rero rwose ubwo ndakora cyane, ndacyakora indirimbo n'ubundi zisanzwe z'urukundo, iz'uburere mboneragihugu, isanamitima, no mu misango nkagira gutya nkibwira abatanazi. Birakoreka kandi ibintu bimeze neza, ntarebe. Ibihangano byawe ariko ushobora kuba waracogoye ahari, nimba aricyo Kinyarwanda, simbizi. Oya, ntabwo ari ugucogora. Iyo ushaka gusimbuka neza usubira inyuma. Uburya rero nubona umugabo asubiye inyuma, ntukagire ngo arimo. Burya uba ushaka gusimbuka neza. Ariko ibikorwa birahari. Mfite indirimbo nshyashya yitwa Ubushagarira, hariho Turashoboye, ibihangano birahari, Umugore w'umutima, Tereza Karabo. Ni uburyohe. Nzizi wadukorera mu nganzo se turi mu mazi hari icyo byaba bitwaye? Ye. Come to me. Iyo nitegereje neza nkareba urukundo ngukunda, iyo nitegereje neza nkareba urukundo dukundana, ntekereza urugendo rurerure twageze kuva mu buto bwacu twakomeje gukundana. Ariko urukundo ntirworoshye, iyo ni lelele rugukuriye uvuka rukagutanya na biyo rukaguhuza na nzizi, ariko urukundo ntirworoshye, iyo ni lelelele. Aha, wow, ngira ngo abamenyereye Nzizi wa Nzigiye barabizi ko ari umuhanzi w'umuhanga mu bijyanye no guhanga indirimbo z'urukundo ndetse n'umuco mboneragihugu. Nzizi, ubundi mu buzima busanzwe, ku batakuzi, wenda nk'uwaba akubonye bwa mbere, dusangize ubundi Nzizi usibye ubuhanzi, mu bundi buzima busanzwe bwa buri munsi ni ibiki Nzizi akora? Rakoze cyane. Nzinzi ni umuhanzi udahanda. Nkora ibijyanye no gushimisha abantu. Mu misango nsohora abageni, nkavuga amazina y'inka, nkabataramira kinyarwanda muri wa muco wacu. Ariko kandi ngira bande cyangwa se icyo twakwita itorero, dutaramira abantu kinyarwanda no mu ruzungu tukajyamo. Tugira sonorisation imeze neza, tukagira abasaza bazi kuvuga imisango bashobora gusaba bagasabwa, tukagira abasore bazi kwambara kandi ibituza rwose bakabirega, tugira n'aba MC. Urumva ko turikwije. Ikijyanye n'imisango cyose cyujuje, udukeneye rwose wumve kuba wikwije. Abo bahanzi bose ni abawe cyangwa bimeze bite? Bidusobanurire. Urakoze cyane, ni bagenzi banjye negeranyije. Harimo abafite ubumuga nk'ubwanjye, harimo abazima, cyokora nta bazimu barimo mu izina rya Yesu. Harimo abazima. Nuko dukora kandi twebwe turatarama agati kagaturika kandi kakamera. Mpore mpore. Aha, ngira ngo rero abadukurikiye turi kumwe na wa muhanzi wanyu bamwita Nzinzi wa Nzigiye, akaba yitwa Nzinzi Show ku rubuga rwa YouTube, niho mushobora kujya mugakora subscribe kugira ngo show zose abazanira mujye mugubwa neza. N'umuhanzi twavuga ko ukiri muto ku myaka, ariko ntabwo ari muto mu nganzo, kuko mwamaze no kubyumva iyo akoze mu murya w'inanga. Nicyo gituma Abanyarwanda benshi bamukunda bakamuha n'ijambo ku bitangazamakuru bitandukanye. Ngira ngo Nzinzi muramuzi. Ni umugabo rwose uhanga kandi bihamye. Uturebere kuri GPS ntidusimbuke umupaka. Oya we, ntutujyane kure. Ntutujyane kure, ntacyo ni ugutembera. Wowe tugeze ahatakubera ingorane, ahubwo tuze gutinda ahandi hatari umupaka. Sibyo? Sawa, birumvikanye. Okay. Niko bimeze. Warushyizemo. Reba gatoya, noneho n'ubundi tumeremo tamutamu twigendera. I love you so much. Come to me, come to me. I love you so much. Come to me.